akundi gwino hano nkubaza ikintu kimwe iyo wifashe ukambwira ngo dufitanye ubukwe ngo urankunda n'iki buri munsi ijambo ndabukwe njyemaje no kurirambira okay ngane gamatwi nigeze mvuga kuko bwahagaze ntabyo wambwiye ngiye kubona nimvuye gusura umuntu kandi inshuti yanjye birango bisanzwe umvishe kuko bwahagaze ase kucyihutira gusakuza no kubera iki kwe bwahagaze ese nkubaza ikintu kimwe ubu mugabo yarabizi ibyo ntago mbizi niba bizi ariko turi inshuti bisanzwe ubushuti bwanyu busanzwe burarambiranye rimwe kabiri gatatu birarambiranye mbonye kangahe ese ubu uturutse he urutse iya hasi mu nzira nese ko uturutse pfiri uvuye kwande ibyo ntago bikureba wibimbaza mfite aho mvuye ngiye kuba ndi kumwe n'umudamu nta kibazo kirimo bikomeye kuko namweze ngo kuko bwahagaze ubukwe burakomeje gahunda iracyakomeje ese ubundi nkawe nkubaza ikintu kimwe umbaza iki Mukundwa Esther Kana mukunzi wanje Shiri waje gato muri sala nkakubwira Shiri harutu nayi mugiyemo uretse gatanu rangize banguka Ndaje mukunzi Shiri You're beautiful. Yego. Nzutse. Meze neza. Byari urimo bayishoze. Nabisoje. Okay. Nzutse. Meze neza. Nta kibazo. Ufite umugore mwiza kweri. Arareye. No kuri. Mashimwe. Ya Sheri kintu nango hamagariye. Ya urabizi ko siba mana ari inshuti yanjye. Ndakunda. Ariko afite ibibazo Sheri. Bese kandi. Sheri afite umugore. Mana isi n'ijuru. Shiri bajya bavuga ngo gushaka nabi ni kugikuzimu kiri muto kandi gushaka neza ni ijuru rito nayibonye mu rugo rwa Sibomana kunzi ko muri rura rugo nta kibazo bafite ko nta mafaranga bigeze babura ni iki kibazo cyavutse Shiri bafite amafaranga bafite ubutunzi afite inzu nziza yego ariko byose nta mahoro birimo urugo umugore aca hano umugabo agacaha bose usanga ntawumvikana n'undi gusa Sheri njye ndashima Imana yampaye umugore mwiza nkunda umugore unkunda kandi umugore unyurwa yego aho uwo ngo niwe benshi babifuza kuri Yesu ariko ndashima Imana yamumpaye Sheri wishusho nuko nayenda gukunda maze bimbwiye ndishima mba numva buri munsi bagenda bimbwira Sheri nawe urabizi ko ukunda kandi nkanakubaha gusa nyine reka nsubire mu kazi gusa iby'inshuti yawe nuko bisengeye cyambere no gusenga muri ibi bihe yego Sheri no kumfasha nyine tukamusengera Imana ikazamuha urugo rweza yego Sheri wiyiteho nawe sigara neza wiyiteho reka mbe ngiye thank you Sheri Sheri karame uretse ko umunsi Kristo yivuze kudusura akadusura ahubwo sizi impamvu ndabona yatinze kandi ari ahubwo ndumva umuntu ukomaze ubwo si we yo kumukingura Sheri reka ngere mu kingore sawa kiri makuruzi kumeza murakomeye uracamo turagenda amakuru se bose arimo se twe tuburanye ariko usigaye umeze neza si mama ni urugo se
tugendereye ndabasuye amakuru ni meza twari turi aho mwebwese natwe urebye turi aho ndabona uri kumwe na madamu wawe ahangaha muri mwiganirira bose ufite umudamu mwiza ufite umudamu mwiza cyane amakuru yanyu se ni meza turaho muramukomeye turakomeye nawe uburyo usigaye wambara urasa neza cyane urasa nk'amafaranga urakoze ukuri uraseka uraseka nka bike rwose nawe rwose Chris niko mwari muri aha ariko turi aho ahubwo se ndabona wa mukobwa yatunganyije ameza muze tujye kurya njye nta biryo nshaka waje umeze neza wese umeze ute kundi aba yivumbuye se agenda mwihorere tube nagenda amena akaranya mbeniganira nawe n'ubundi si wamenya ibyo wameze neza twari tunaherukanye nari meze usigaye neza usa neza basi nawe ndabona umeze neza aho washakiye ko wahindutse nawe ariko umeze neza bisiga ibiki se bisiga ibisiga ibiki nawe bisa n'ibisanzwe mwana yanjye warahindutse cyane urakoze cyane ariko umugabo yafunze umutwe mwihorere ko mbonye yifumbura ntazakubitira mu nzu kakanya se mumaze kurya bose umeze neza meze neza nta kibazo kandi usohotse warakaye wa mwana ntabwo wabimenya n'ibyo abantu bubatse ngo se bose nakubwiye ngo ntukajye ubabara mpaye yewe byihorere ibyo byihorere hoya ntuzajye ugira ikibazo mpaye ntuzajye ugira ikibazo mpaye nta kibazo gihari nta kibazo gihari kandi urakaye oya mu kanya burandongera bishire bigende ntacyo bose ntukagire ikibazo mpaye si byo se nubwo se ibyo wakoraga wabirangije bose nabisoje kare ngabo rero ubonetse ahubwo ngwino nkwereka tujya kwicarira maze umve neza ikintu wabaye si byo kazungu karibu kiriya ndashaka byeri urashaka byeri none se ni agafanta uri bumushyire wapa agafanta nakamuguriye kera none se ibyo ni ibiki biri mu aho ngaho aha se umunsi mufitemo ibiraha mushyira kundi ibiraha cyane si ubizi se yego urakoze cyane uzi ko umurezi agiye atanyishyuye wane reka nawe nyashyire mu ikayi Keti karame dani pazo yagiye hehe ko namubuze hari ahantu yari agiye gato yari yambwiye ngo nuzuza ariko tube tuganira nta kibazo arahagusanga yagiye kare yaciyeho umwanya agiye ushaka rero waza tukaba tuganira nta kibazo wari umeze neza ariko imyaka myinshi cyari igihe kinini no kubona byagendaga biragenda tujye mu rugo
Keti karame abana cyari igihe kinini nakubona ko wabaye mwiza ku buryo utabyumva supa zuragajya bikubwira ntago byabura none se ko dukunda n'urumva byabura ko abimbwira ese undi buriya pazo wamukundiye iki ko mbona acenga areba muhanye gahunda ahisa yica arigendeye narisiriye ubundi wazajya ufite umuntu urisiriye wabaye mwiza ku buryo utabyumva ngiye ukuntu ngukunda wemeye ukama amahirwe byaba byiza kurusha wazishimana n'ikindi gihe waba warigeze wishimaho kuva wabaho agako nyemerera basi ntabwo ibyo bibaho please mama amahirwe ese ubu byibuka ko Pazo ari inshuti yawe Pazo ni inshuti yanjye ariko nanjye ndagukunda ari n'umuturanyi wawe siko nagukunze imbere ya Pazo sintekereza ko wamenye kubera Pazo nari nkuze najya nkubona utambuka nka gutinya nkaba nta hantu nabona mera ariko ndagukunda ni byiza wese wabyemera seriye kandi ntabwo mbizi uretse ko ntanabyumva kubera icyo utari kubyumva si byumvishe byonyine gusaba ikintu kimwe unampime umpa amahirwe ubirebe icyo ndahita nkukorera muri iyi minota oya ntabwo naje nje kugerageza amahirwe cyangwa kugusuzuma nta kibazo ntabwo ndiho kubeshya nta kibazo kandi ndabanza gusaba ikintu kimwe tugende njye kukaguhariya mu cyumba nta kibazo nta kibazo wigira ubwoba ako kantu kari mu cyumba se ntabwo wagaterura ngo ukaza ni kado yawe wigira ubwoba aya wowe byemere gusa tuhita tugaruka tugende salamu bite bro bimeze bite se bimeze nabi kuraha se navuye mu cyaro nje Kigali gushaka ubuzima ariko byaranze rwose ndabona ari inzara inakwije yaranyishe none se ntago wamfasha nk'umuvandimwe ukambona no kurara shaka ubuzima bw'i Kigali se mwana ko bugoye gusa nyine nareba ukuntu ngufasha hari amafaranga asaba ufite makeya faranga ndafite nyine ndafite make nta kibazo wayazana nahagushakira nta kibazo akira rwose afashe nta kibazo ahubwo hari umuburo wanjye wari uri hariya hirya kanze murebe wowe bawicanga noneho ndahita nza tujya tugucaho tujya tugenda nta kibazo ariko ubanguke rwose ndeye ko nta kibazo ntabona aho kurara